السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. إشي من يكذب جمان الله سبحانه وتعالى أمهر نمي جيشة بساكار يكون هنا إيمان محمد صلى الله عليه وسلم نابي ونوامكوريتي نوزاكم زكموكوريتي كجراكموسو ونما dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yazaduha iherezo ryiza turi mu bakurikiye ntashidikanya intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu nzira y'Uislamu yatuzaniye akanadusigira kugera ku munsi mperuka. Nyagasani dushyire mu bakunzi b'intumwa y'Imana ndetse no mu bamukurikiye by'ukuri nta kujenjeka. Abavandimwe badukurikiye mu by'ukuri ibiganiro bibagezaho ubuzima bw'isi bugenda buhinduka umunsi ku munsi, akaba aribwo bugenda buhindukira mu bimenyetso bigenda bibanziriza umunsi mperuka. Ariyo mpamvu ububasha bwa Allah uyu munsi tugiye gukomerezaho, nanone tuganira ku biranga cyangwa ku bizaranga umunsi mperuka. Hazaba harimo icyo bita inhisari rifurati an jabal min dhahabi, nuko muri mu kizaranga nayo n'ibimenyetso bya nyuma by'umunsi mperuka cyangwa bizaba bisoza ubuzima bw'isi bugenda bwerekeza mu buzima busoza bwa nyuma. Harimo inhisari furati, ni ukuba umugezi wa furati uba mu bice bya Irake, Siriya ndetse na Turukiya. Uwo mugezi bawita Nahari Furati, ngo uzavamo cyangwa uzagaragaza umusozi wa zahabu. Nacyo kizaba ari kimwe mu bitangaza cyangwa mu bimenyetso bizaba biranga umunsi mperuka. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, kuko Allah yayihaye guhanura ikavuga amakuru atari yagerwaho, kandi mu by'ukuri iyavuga atari yageraho ariko niyo kagenda bisohora. Intumwa y'Imana yavuze ngo qala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ngo yushiku al-furat an yahsiru an jabal min dhahabi فإذا سمع به ناس ساروا إليه فيقول من عنده لئن تركنا الناس يأخذون منه ليذهبن به كله قال فيقتتلون عليه فيقتل من كل 199 أو 99. رواه مسلم عن ابي عن ابي بن كعب. اي حديث يمفغو ينهم غيمان محمد صلى الله عليه وسلم اريري كان اوبرجو ومجزي وفراتي يكافغتي بري هافيكو تشانغا هزاجرا يوكو تشانغا ني بوغوفي يوكو الفرات ومجزي وفراتي ومجزي نابغيه اوغاراغارا مو بيهوغو بيكوريكيرا كاندي بيكوميه. Hari igice cya Siriya, hakaba igice cya Irake ndetse n'igice cya Turukiya, aho ariho umugezi wa Furati ugaragara. Avuga ati biri hafi y'uko umugezi wa Furati cyangwa wa mugezi ugaragara mu ibyo bihugu uzagaragaza, uzerekana cyangwa ugashyira ukagaragaza cyangwa ukerekana jabal min dhahabi, umusozi wa zahabu ugaragara cyane aho ngaho warimo abantu bose bakawubona bakawirukankira bawusanga. Faiza sami'a bihi nas, ngo abantu bamara kubona cyangwa bakumva cyangwa bakamenya yuko uwo mugezi wagaragaje umusozi wa zahabu, ngo saru ilayhi, ngo abantu bazatangira kwirukanka bawusanga bagenda bajya gushaka gufata ya zahabu. Ngo fayaqulu man indahu, abawufite bavuge bati ntago twakwemera yuko abandi bantu baza gufata kuri zahabu yacu kandi igaragara muri kino gice cyacu aho uyu mugezi uherereye. Ngo yakhudhuna minhu, bazavuga ati nitubareka bakawutwara bazawutwara wose cyangwa bazatwara uwo musozi wose wa zahabu bawutwareho bawumare. Ngo noneho biteze imvururu bitume abantu barwana bashyamirane kubera uyu mutungo cyangwa kubera iyi zahabu yagaragaye. Ngo noneho ubu hazaba ubwicanyi bukomeye cyane, abantu bicane barwana bapfa uwo mugezi, ngo kugera ubwo abantu bazajya barwana
ngo ku gipimo kingana nka 99 byibuza ku ijana mu bantu ijana bo kurwana uvuga ngo ni nka 99 ku ijana bazaba barwana uvuga ngo mu bantu ijana barwana 99 bose bazajya bicwa cyangwa bapfe bavuye baguye muke baguye mu mvururu zo gushakisha imitungo hangaha ni hadithi igumvikana cyane akayavuga ngo intumwa imwe kwenye kivuga ngo yaravuze ngo yushiku الفرات أن يحسر عن كنز من ذهب فمن حضره فلا يأخذ منه شيئا قوي هافي يوكو ومجزي وفراتي وزاغر غزا إتجيغا وزاغر غزا إتجيغا چا زهو چا وزاغر كم إتجيغا چا زهو چا نغزير كان إتجيغا چا زهو چا وزاغر غزا إتجيغا چا زهو فمن حضره وزا واشا كجير هنغاهو فَرَأَخُذُ مِنْهُ شَيْئًا حَكِنَزَا فَتَ كَانَ حَكِنَزَا وَشَا غُكُورَ مُنُو مُجِزِ وَغَرَغَايَ كُبَيْرَا إِنْفُرُ مُتَّفَقٌ عَلَيْهِ مِنْ حَدِيثِ أَبِي هُرَيْرَةَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُ يُحَدِّثُنَا يَوْمَ مُتَّفَقٌ عَلَيْهِ وَأَيْهُرِيَهُ كَانَ إِفَا مُجِتَاوُ إِفَا إِنْ حَدِيثُ فِي حُكْمِ أَبِي هُرَيْرَةَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُ يَقُولُ نَوَ إِمَامُ نَوَ رَفَعَ غَنْغُ إِنْحِسَارُهُ أَيْ إِنْكِشَافُ ذَهَبٍ إِنْكِثَابُ لِلذَّهَبِ 100 Abu ati noneho bazereka ati imamu nawe aragaragaza uburyo noneho wa mugezi uzerekana cyangwa ukagaragaza bya bindi bikerekana zahabu ariko abantu babashe kubona ya zahabu abantu babashe kubona ibituruka ntibabashe kubona uwo mutungo kandi mu byukuri wagaragaye urimo no kuboneka kubera iki no kubera yuko abantu bazaba bashaka kwirwanira uri wese ashaka gufata umutungo ngo wakawa ngo wasababu fi ngo wasababu fi nahi rasul salama man hadarahu imam bin humwa imana sallallahu alaihi wasallam yabujije abantu yuko bataziruka nkabajya bakurikiye uwo mugezi cyangwa bakurikiye iyo zahabiza wayagaragaye kuri uwo mugezi anil akhdhi kujya gufata minhu ibituruka muri uwo mugezi cyangwa iyo zahabiza wayagaragaye muri uwo mugezi nimwe maravuze ngo yabujije lima ينشأ عن أخذه من الفتن من الفتنة كبيره يوكو مكوجا وكل كيريو ميتونغو غوانهو إذا تزا إنفرورو نيشي چاني بتزا فتنة إذا تزا إنفرورو نمرغوانو نمير جاني وكو مير چاني والإقتتال حكامو كوي چانا نو كرغوانا وصفكو ديما نو كمينا أمارسو أوانو كل كيريو ميتونغو إيو غانو سيچاني وكاريبي سمري كو مير چاني Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam irimo kwereka abantu yuko ibihe bizagenda bigera abantu bazagenda barushaho kwirukangira imitungo ngo kugera ubwo abantu bazirukanka bose bakurikiye iyo mitungo bibagirwe neza ko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yabujije abantu kujya kuri uwo mugezi igihe uzaba wamaze kugaragaza umusozi wa zahabu intumwa y'Imana rero itwereka iki kintu ariko harimo isomo riremereye cyane nge nawe tugomba gufatamo abantu benshi cyane barimo kwirukangira imitungo bakemera bagatakaza indangagaciro zabo abantu benshi bakurukanye imitungo bagatakaza ibihugu byabo abantu benshi barirukanye imitungo bagatakaza ubumuntu abantu benshi barimo kuhohotera abandi bakurikiye imitungo kandi mwamaze kubona yuko intumwa y'Imana sallallahu alayhi arimo guhandurira abantu ibereka ibizagaragara ku mugezi wa Frati inerekana yuko abantu bazarwana bageze ku ijana hanyuma 99 bose bapfe bivuga ngo hazaruka kabo bakeya cyane mu bantu bazabamo bararwana barwanira ya mitungo bivuga ngo rero abantu kenshi dushakisha imitungo tumeze nk'abarimo gupimana imbaraga hanyuma twayibona tukayirwaniramo ikaduteza fitina ikaduteza inzangano umwiryane n'ibindi aha rero nimwe imana atubwiye yuko umunsi si yagaragaje ibintu biyirimo cyangwa ikerekana ishusho y'umutungo abantu bazajya birukanyira imitungo nuko nguko nubwo tuyatwagerayo ariko mu byukuri biritwereka neza ko abantu ko bazarushaho gukunda imitungo ariko bazarushaho guhana ibigeragezo bikomeye cyane Allah akatuga ngo watuhibuna almala hubban jamma ngo kandi ngo mukunda imitungo urukundo rukomeye cyane mukunda imitungo mukunda imari mukunda ibishakwa kuruta ubuzima bwanyu bwite cyangwa ibindi uyu munsi umuntu aba yitayari
kuba yamenya ahantu ko hari umutekano mukeya ngo atinye kujyayo ahubwo ahita avuga yuko ari hagiye guhahira bivuga ngo umuntu ntabwo atinyesha ubuzima bwe ahantu hari ibibazo ahubwo ubuzima bwe arabufata akabushora mu ngorane n'ibibazo kubera gukurikira imitungo niyo mpamvu rero intumwa y'Imana sasa yamarimo kuburira abasangirangendo bayo inaburira abayisilamu muri rusange yuko bakwiye kureka kwirukanka inyuma y'imitungo bakayihorurira kubera ko guhurura kenshi abantu bakunda guhuramo ingorane n'ibibazo bitandukanye aha rero intumwa y'Imana yerekanaga ishusho yari ishusho yerekanaga y'ukuntu abantu bazitwara bazabona imitungo bibagirwe ko ubuhanuzi intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yabuvuze ngo ku buryo abantu bazagenda bakirukankira imitungo baba hari noneho bakarwanya bakabagira bati nimukore ku mitungo yacu bakabakumira babakumira bikaza kubyara imvururu n'intambara z'urudaca zizatuma icyo kibazo kivuka iyo birebye uyu munsi ubona iyo shusho uyu munsi bihugu bimwe byengereza ibindi kubera yuko bibona ko bifite imitungo abantu banduranya ku bandi bakabateza akaduruvayo kubera yuko bafite imitungo iyo birebye uyu munsi ubuzima bw'isi burimo uburyo buhangbaye cyane ubuzima bw'isi bugizwe n'abantu b'abanyamahugu biyemeje gushoza intambara mu bihugu bifite umutungo gushoza intambara mu bihugu bifite umutekano gushoza intambara mu bihugu bitekanye bidafite ibibazo kubera yuko baba bafite intego yo kugera ku mitungo y'ibyo bihugu cyangwa yabo bantu niyo mpamvu uzasanga ibihugu byiza byiyubatse abandi baza bakabishozamo intambara kugira ngo bakunde bapapure cyangwa batware ibyo bafite ibirebe n'umwe imasa sema duhaye urugero kuri Furati ariko ibirebe usanga sikariya gusa uzasanga gace gakize gafite ibibazo byinshi cyane by'umutekano ukibaza impamvu bitera nta yindi abantu birukankira imitungo ihari bakemera bagateza umwiryane n'ibibazo abantu benshi cyangwa abantu benshi amagana kahasiga ubuzima kubera yo gukurikira imitungo abandi bafite niyo mpamvu rero Allah subhanahu wa ta'ala ntiyatubujije gushakisha imitungo ariko yatubujije kuyikunda cyane akatubwira ngo watuhibbuna al-mala hubban jamma umukunda imitungo urukundo rukomeye cyane ubundi nta kintu kiruta wagurana ubuzima bwawe ariko uyu munsi abantu bari tayari kugurana imitungo ubuzima bwawe ni hahandi umuntu azakurikira imitungo ugasanga yiteye indwara ugasanga umuntu yakurikiye imitungo yiteje ibibazo ugasanga umuntu yakurikiye imitungo yavuye yatakaje umuntu ugatanga umuntu yakurikiye ugasanga umuntu yakurikiye imitungo gutyo niwe mwana yatweretse urugero rukomeye cyane nko kutwihanangiza nko kutubwira ati dore ko abantu bakunda imitungo ariko ibi ngibi nibiba ngo ntimuzagire gute ngo Furati nigaragaza umugezi wa Furati nugaragaza umunsi uzerekana cyangwa ukagaragaza imitungo cyangwa ukagaragaza ibigega birimo amazahabu n'amazahabu ngo faman hadarahu nguzahajyaho ngaho fala yakhudh minhu shay'an nta kintu na kimwe azabasha kubona kubera yuko hazahita havuka imirwano n'imvururu nyinshi cyane ahubwo urebe aho kugira ngo ugire icyo uhavana ahubwo uzahasiga ubuzima ahangaha intumwa y'Imana yadukeburaga itubwira neza uburyo tukwiye kwitwara igihe cyose tubonye ibintu by'imitungo ntabwo umuyisilamu yirukankira imitungo nta nubwo umuntu utekereza neza agurana imitungo ubuzima bwe ahubwo agerageza igihe cyose guhora akunda ibintu byose mu kigero ariko umunsi wakunze imitungo ukayishyira ku mutima ukaba ariyo ukenyereraho akaba ariyo utekereza cyane ukahita uyibona nk'aho ariyo mana yawe mu maso yawe bizarangira n'ubundi bikubereye fitina n'ingorane n'ibibazo cyane aha rero buri muntu wese agomba kumenya neza ko imitungo ari inema ngo kandi buri muntu wese ufite inema afite n'ikigeragezo bivuga ngo rero nge nawe uyu munsi isomo twavana muri no hadithi n'umwe wa salama yatubwiye yuko yatweretse neza ko ibigeragezo bizagaragara cyangwa bizaranga umunsi imperuka harimo no kuba umusozi uzagaragara umugezi wa Furat umugezi wa Furat numara kugaragaza umusozi abantu bose bibagirwe ibyo bari barimo byose birukanye bakurikiye uwo mugezi
bakurikiye n'umusozi wa zahabu wagaragaye kuri uwo mugezi, bagende bahurura bashakisha iyo mitungo, batangire bayifateho, hanyuma biteze intambara ikomeye cyane izatakaramo ibihumbi n'ibihumbi. Bityo rero intumwa y'Imana hano yarimo kutwereka ubwo buhanuzi buzabaho, kandi mu by'ukuri abantu batangiye kubona ibisa nkabyo, kubera yuko usanga inzira zo kubona imitungo abantu bose usanga birukanka bajya ahantu runaka batitaye yuko nta mahoro ahari, nta mutekano uhari, nta byiza bihari, ariko bakirukankira imitungo. Icyo ni kikwereka ku buryo umuntu ateyemo, ni kikwereka ku buryo umuntu yishakishiriza imitungo kugera ubwo atanatinya ahantu yaba arimo kujya kuyishaka. Nuko bimeze, abantu baremera bagati ibihugu byabo bakajya gushakisha imitungo ahantu hatari umutekano, basize ibihugu byiza bifite umutekano. Abantu barirwa bicana kugira ngo bakunde batware imitungo ya bagenzi babo. Abantu barahemukirana kugira ngo batware imitungo ya bagenzi babo. Ahari imitungo biragoye ko hagaragara amahoro, ahagaragaye ibintu byiza abantu bose birukankirayo. Bivuga ngo uyu munsi ni igihe cyiza cyo kureka kwirukanka cyane inyuma y'imitungo, tukayikunda mu kigero kwa ko Allah subhanahu wa ta'ala aduha ubwo burenganzira bwo kuyishaka no kuyibona. Akatubwira ati muzajye ngo wabtahu, ngo muzajye mugerageza gushakisha imitungo uko Allah subhanahu wa ta'ala wabtahu fima ataka Allahu, ngo uzajye ugerageza gushakisha imitungo mu byo Allah subhanahu wa ta'ala yaguhaye. Ngo wala tansa nasibaka mina dunia, ngo ariko ntukibagirwe uruhare rwawe ku isi. Ngo ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ngo kandi uzajye ugira neza nk'uko Allah subhanahu wa ta'ala yakugiriye neza. Aha ngaha harimo ishusho nini cyane, harimo isomo ryagutse cyane, harimo ibyiza byinshi cyane mu gushakisha, ariko ukagerageza kugendera mu kigero, ukirinda guhuguza mugenzi wawe, ukirinda kubanira nabi, ukirinda kwifuza ibyo afite ku buryo bigera ku rwego rwo gufata umutungo Allah subhanahu wa ta'ala yaguhaye, kugera ku rwego rwo gufata umutungo Allah subhanahu wa ta'ala yaguhaye, ugashaka kongeraho n'uwanjye, ugashaka kongeraho n'uwakanaka, ugashaka kongeraho n'uwakanaka, kwa gukunda imitungo cyane bikazateza intambara, ugasanga umuntu aratunze ariko nta muntu n'umwe wumvikana, ugasanga umuntu aratunze ariko nta mahoro afite, ugasanga umuntu aratunze ariko ari mu bibazo bitandukanye cyane. Bityo rero buri wese ku ruhande rwe, yaba ufite n'udafite, uruhare rwiza, umwanya mwiza bakwiye gukoresha ni ukugerageza kubanirana neza nk'uko Allah tubwiye ngo ahsin, ngo muzagire neza kama ahsana Allahu ilayka, nk'uko Allah subhanahu wa ta'ala yakugiriye neza. Bivuga ngo iyo Allah guhaye impano, iyo Allah guhaye umutungo aba akugiriye neza, ngo nawe rero ugomba kumugirira neza, ugomba kugirira abandi neza nk'uko Allah yakugiriye neza. Ntibikwiye rero ko abantu tuzibagirwa ubuhanuzi bw'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yatweretse ku bijyanye n'uyu musozi uzagaragara mu ruzi cyangwa ku mugezi wa Frati, hanyuma abantu bose bagashirirayo, kandi mu by'ukuri bari babizi neza ko intumwa y'Imana yababuriye yuko icyo gihe nikigera ntibazirukankireyo, kubera ko uzagerayo nubu ntacyo azahavana uretse ko azahasiga ubuzima. Dusabe Allah subhanahu wa ta'ala rero aturinde kuzagaragara muri iyo fitina niramuka idusanze, kandi mu by'ukuri bitubere isomo na mbere y'uko ibi bigera, buri wese ajya agerageza kubaha umutungo wa mugenzi we, nawe umubwira ati ntabwo nkeneye kuwutwara, yitonde ye gukoresha imbaraga nyinshi cyane ngo ateze akaduruvayo ngo twese tubihombe, ahubwo ajya agerageza kumenya yuko buri wese afite icyo Allah subhanahu wa ta'ala yamugeneye. Turinde gukunda imitungo kugira ngo twanatakaza ubuzima bwacu kubera gushakisha imitungo. Allah subhanahu wa ta'ala rero twese aduhe imbaraga n'ubushobozi bwo kubona ibyiza byacu, aturinde kubona ibyo tutaruhiye, hanyuma se Allah subhanahu wa ta'ala tugenere riziki nziza kandi ya halali, kandi azaduhe ijuru kwa ko twigomwe ibyo twakundaga cyangwa ibyo dukunda kubera kumvira Allah subhanahu wa ta'ala. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa akhir da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.